Ni ibiki ukwiriye kwitondera mbere yo gusoma Bibiliya? Uzumva hari abantu benshi bavuga ngo Bibiliya ni inyanja, hari abandi bavuga ngo Bibiliya ni amayobera matagatifu. Ibyo byose bitewe n'uburyo hari uburyo birengagije umuntu aba akwiye kumenyamo mbere y'uko asoma Bibiliya. Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe muri iyi video. Tugiye kurebera hamwe ibintu 10 ukwiye kwitondera cyangwa se ukwiye kuba uzi mbere y'uko utangira gusoma Bibiliya. Nta gutinda rero, reka tubyinjiremo n'ikintu cya mbere: kuba wizera Imana. Icyo ntabwo ari ikintu gishyashya ku bantu benshi, kuko ubushakashatsi bugaragaza ko 97% by'Abanyarwanda bizera Imana. Ariko nanone igitangaje ni uko hariho n'abantu batayizera, bavuga ngo njyewe nizera siyansi. Ariko ikintu nabo baba batazi ni uko siyansi ntabwo irwanya Imana, cyangwa uvuge ngo kugira ngo nizere Imana bisaba ko mba ntizera siyansi, cyangwa kugira ngo nizere siyansi bisaba ko mba ntizera Imana. Oya, ntabwo ari uko bimeze. Kuri iyi YouTube channel twakozeho n'ubundi indi video igaragaza uburyo siyansi ahubwo ishimangira ko Imana ibaho. Nta buryo rero waza gusoma igitabo Imana yandikishije ubwayo uwo mwanditsi utamwizera cyangwa se utanemera ko Imana ibaho. Ibyo byose ariko kuri iyi YouTube channel twagiye tubikoraho ibimenyetso bigaragaza ko Imana ibaho, ibimenyetso bigaragaza ko ariyo yandikishije Bibiliya, ibimenyetso twagiye tunareba ibimenyetso bya siyansi bifatika bigaragaza ko Imana ibaho. Iki rero ni ikintu cya mbere ukwiye kuba uzi cyangwa se wizera mbere y'uko utangira gusoma Bibiliya. Ikintu cya kabiri: kuba wizera ko Bibiliya ari ijambo ry'umuremyi wawe. Hari ikintu ababwirizabutumwa batandukanye bakunda kwirengagiza. Dufate nk'urugero, umubwirizabutumwa ashobora gusanga wenda umuntu runaka agiye kumviriza ubutumwa bwiza, wenda uwo muntu tuvuge ntabwo ibintu by'Imana bizi, nta kintu na kimwe azi. Hanyuma ukabona atangiye amubwira ngo muri Bibiliya haranditse. Uretse gato, uzi gute ko niba uwo muntu yizera ko iyo Bibiliya ari ijambo ry'Imana? Kubera ko uretse kuba ari wowe umugezeho bwa mbere, ariko wenda iyo ahura n'umuyisilamu yari kumubwira muri Korani haranditse. Iyo ahura wenda n'umupfumu yari kumubwira ngo Imana zacu zaravuze. Ni ingenzi cyane wo kubanza kumenya ese muri iyo myemerere yose kuki iki ngiki ari cyo cy'ukuri, kubera icyo abangaba batari mu kuri. Ibyo nabyo niba bifiteho ikibazo, twakoze inyigisho kuri iyi YouTube channel turi kubaza ngo ni hehe umuntu yashakira Imana, aho twagiye tureba imyizerere yose. Ese turayishakira muri Korani? Ese turashakira muri Bibiliya? Ese turajya mu myizerere y'Abahindu? Turajya mu Babudiste? Turajya mu idini gakondo? Ibyo byose twagiye tubirebera hamwe. Icyo rero ni ikintu cy'ingenzi, kuba umuntu yizera ko Bibiliya ari ijambo ry'umuremyi atari ijambo risanzwe. Ikintu cya gatatu: niba ushaka ko Bibiliya ikubyarira umusaruro wuzuye, ukwiye kuba uzi ko Bibiliya atari igitabo. Nibyo wabyumvise neza, Bibiliya ntago ari igitabo kimwe, kuko ijambo Bibiliya riva ku ijambo ry'ikilatini Biblia, cyangwa se kimwe n'ijambo ry'ikigiriki Biblos. Ayo magambo yose asobanuye ikusanyirizo ry'ibitabo cyangwa se library mu rurimi rw'icyongereza. Aho ngaho kuri ayo magambo Biblia cyangwa se Biblos ni naho hanavuye ijambo bibliothèque. Ni ukuvuga ni library ariko mu gifaransa bibliothèque. Ni ukuvuga ngo rero mu yandi magambo Bibiliya si igitabo, ahubwo Bibiliya ni ihuriro ry'ibitabo. Kubera iki icyo kintu ari ingenzi ku bantu bakunda gusoma ibitabo? Iyo winjiye mu isomero hari imyumvire uba ufite. Iyo winjiye mu isomero hari inyifato ujyanamo. Uko usoma igitabo cy'inkuru z'abana ntabwo ari ko usoma igitabo cy'imigani, ntabwo ari ko usoma igitabo cy'amateka, ntabwo ari ko usoma igitabo cya siyansi. Uko utabikora gutyo ugeze mu isomero risanzwe, niko udakwiye kubikora muri Bibiliya. Uko usomye igitabo cy'Itangiriro ntabwo ari ko usoma igitabo cya Matayo. Uko usomye igitabo cy'imigani na za Zaburi ntabwo ari ko ugomba gusoma igitabo wenda cy'Abaroma. Uko usomye igitabo wenda cya Luka ntabwo ari ko ukwiye gusoma igitabo wenda cy'Ibyahishuwe. Ni ingenzi cyane rero kumenya ko uko ari ibitabo bitandukanye, niko na approche cyangwa se uburyo ubisoma bikwiye kuba bitandukanye.
ukwiye kumenya iki gitabo cyanditse mu buhe buryo, ukamenya uburyo ukwiye kugisesenguramo. Ikintu cya kane, kumenya ibikugenewe muri Bibiliya. Hari amakosa uzajya ubona abakristo benshi bakora, ukabona nk'umuntu afashe nk'umurongo muri Bibiliya kubera ko ari akarongo karyoshye cyangwa se kihumure, agakuramo uwo mwanditsi agaterekamo izina rye, yirengagije ko uwo muntu hari uburyo yarabanyemo n'Imana kugeraho imubwira ayo magambo. Uwo muntu hari isezerano ari kuvugiramo, isezerano yagiranye n'abo bantu. Wowe ntabwo uri uwo muntu, wowe ntabwo uri muri iryo sezerano. Ukwiye kubanza kumenya ni ibiki bikugenewe muri Bibiliya, ni ibiki bitakugenewe, kuko turabizi neza ko muri Bibiliya harimo nk'ibintu Imana yabwiraga abantu bo muri icyo gihe gusa, bitareba umuntu wo mu kindi gihe. Ni ingenzi cyane wo kumenya ko hari ibikugenewe, hari n'ibitakugenewe, ukamenya ibingenewe ni ibihe, ibitangenewe ni ibihe. Ikintu cya gatanu, ukwiye kumenya ko Bibiliya yaratwandikiwe ariko si twe yahawe. Ibyo bintu ubaye utabyumvise ntabwo byantungura, ariko reka mbisubiremo. Bibiliya yaratwandikiwe ariko si twe yahawe. Ibyo bishatse kuvuga iki? Imana ibwira Abisiraheli, hari imvugo yagenda ikoresha kugira ngo nyine uwo muco n'Abisiraheli n'imyitwarire yabo bihure, bayumve neza. Pawulo niba agiye kwandikira Abaroma, hari ibyo aziranyeho n'Abaroma, hari n'imvugo ari bukoreshe kugira ngo Abaroma bamwumve neza. Yesu niba avukiye mu Bayuda, hari imvugo ari bukoreshe, hari imigani ari bukoreshe ku buryo abantu babasha kumwumva neza, ku buryo izo mvugo nuzizana mu gihe cyacu nk'Abanyarwanda cyangwa se muri uyu mwaka, uraza gusanga hari ibintu bitari kumvikana neza. Reka nguhe nk'urugero. Mu gitabo Pawulo yandikiye itorero ry'i Roma, ibice 16 ku murongo wa 16, hari aho uzabona Pawulo avuga ngo ubasuhurishe guhoberana kwera. Ibyo tubona Pawulo anabisubiramo mu gitabo cya mbere cy'Abakorinto, ibice 16 umurongo wa 20, gutyo n'ahandi henshi ugenda ubona Pawulo akoresha iyo mvugo ngo musuhurishanye guhoberana kwera. Ariko aho ni mu Kinyarwanda bagerageje kubyoroshya, kuko nyine Bibiliya bari bazi ko izasomwa n'Abanyarwanda. Ariko mu mwimerere w'ijambo Pawulo yakoreshaga hariya, yakoreshaga ijambo holy kiss. Abantu bakoresha Bibiliya z'Icyongereza barabizi, ni holy kiss, musuhurishanye gusomana kwera. Ngaho ibaze, ugiye gufata uwo muco, kuko barasomanaga, yari uburyo bwo gusuhuzanya ndetse no kwerekana urukundo rwa kivandimwe. Niyo mpamvu uzabona nka Yuda ajya kugambanira Yesu, yakoresheje ikimenyetso cyo kumusoma. Ngaho ibaze nuzana uwo muco wabo ukawuzana mu Banyarwanda. Nibyo rero nari ndimo nkubwira ngo Bibiliya yaratwandikiwe ariko si twe yahawe. Mu yandi magambo, abo yahawe hari imvugo zagiye zikoreshwa kugira ngo bumvikane n'abo bantu bariho muri icyo gihe. Niyo mpamvu uba ukeneye kureba neza imvugo kugira ngo ubashe gukuramo mesaje idatakaje umwimerere. Ikintu cya gatandatu, kumenya ibyo usoma isezerano birimo. Nibyo wabyumvise neza, gusa igitangaje ni uburyo abantu benshi bahita bavuga ngo ibyo turabizi. Ntituzi se ko isezerano rya kera ari ukuva mu Itangiriro kugera muri Maraki? Tuzi ko si isezerano rishya ari uguhera muri Matayo kugera mu Byahishuwe? Ibyo ntabwo ariko bimeze. Isezerano ni isezerano nyine riba hagati y'umuntu umwe n'undi, bakagira aho baritangirire, bakagira na kondisiyo zigira gute zirigenga. Mu yandi magambo, nureba neza mu isezerano rya kera, uzabona nko mu gitabo cyo Kuva ibice 28, uzabona aho Imana yagiranye isezerano n'Abisiraheli, ikabashyiraho imivumo, ikabashyiraho n'iki n'imigisha. Izo ni kondisiyo z'isezerano bari barimo. Mu yandi magambo, ibyabaye mu Itangiriro, isezerano rya kera ryari ritaraza. Iki ni ikintu gikomeye cyane, kumenya ngo isezerano ryo muri Bibiliya ritangirira he, isezerano rya kera ritandukanye he n'irishya. Ntabwo isezerano rishya ritangirira muri Matayo,
kuko tubona Yesu Kristo ajya gusangira n'abigishwa be aravuga ngo nimwakire umubiri wanjye, mwakire n'amaraso yanjye, amaraso y'isezerano rishya. Hatabayeho kumeneka kw'amaraso nta sezerano riba rihari. Ni ingenzi cyane rero kumenya ibyo uri gusoma biri muri isezerano. Kuba Yesu Kristo yaravutse tukabona bitangira muri za Matayo na za Mariko ntabwo bivuze ko yatangiye ari mu isezerano rishya. Tuzabona naho umwanditsi yagiye atubwira ngo Yesu Kristo yaje atwarwa n'amategeko. Yandi magambo, Yesu Kristo yaje atwarwa n'isezerano rya kera. Ni ingenzi rero kumenya ngo ibintu ndi gusoma biri muri iri sezerano. Imigisha ndi gushaka kwikururira iri muri iri sezerano. Imivumo bari kumbwira ingeraho iri muri iri sezerano. Ni ikintu cy'ingenzi cyane. Ikintu cya karindwi, gusoma inkuru yose. Niba ushaka ko Bibiliya ikubera iy'umumaro wuzuye, nyamuneka ukwiye gusoma igice cyose, ukwiye gusoma context. Ntufate akarongo kamwe nurangiza ngo bari gushingiraho. Nk'aya makosa uzajya ukunda kuyabona ahantu henshi. Nk'umuntu akaza agafata akarongo ko muri Maraki 3 ngo nimungeragereshe ibya 10 n'amaturo agahita akaguterekaho tayari, agahita kugira gute awukuramo amafaranga. Kubera iki afasha akarongo kamwe? Ntabwo musomye context ngo umenye ngo kubera iki Imana yabwiye ibi bintu, hari habaye ikihe kibazo. Ese icyo kibazo cyarakemutse cyangwa cyakomerejeho natwe Imana yacyatubwira ibyo bintu? Ni ingenzi cyane gusoma context. Ntufate akarongo kamwe ngaba ariko ushingiraho. Ikintu cya 8, Bibiliya si igitabo gisanzwe. Kubera iki mvuze iki kintu? Niba ugiye gusoma Bibiliya ushaka ko ikubera iy'umumaro, banza umenye ko ari igitabo kidasanzwe. Niyo mpamvu Imana yaduhaye Mwuka Wera. Yesu Kristo ajya kuzamuka mu ijuru yabanje gusenga avuga ngo ningenda haraza Mwuka Wera, azenda ku byanjye abibahishurira. Mu yandi magambo, iyo turi kubumbura Bibiliya, Mwuka Wera niwe uza gufata bya bintu byari bikomeye muri Bibiliya akabiduhishurira, akabidusobanurira. Wajya mu isezerano rya kera ukabonamo Yesu Kristo. Abantu benshi ntabwo bazi ko isezerano rya kera risobanura Yesu Kristo mu buryo budasanzwe. Uwo Mwuka Wera niwe uza kugufasha gufata bya bintu wabonaga bikomeye akabyoroshya ku buryo ubasha kubyumva. Ni ingenzi cyane rero kumenya ko Bibiliya atari igitabo gisanzwe. Niba ugiye gusoma Bibiliya, banza utuze, witandukanye n'ibindi bintu byose wari urimo, ubanze usenge Imana kugira ngo ubanze wegeranye umwuka wawe, usabe Mwuka Wera aguhishurire Bibiliya ikwifungurire. Wowe ntuyisome umeze nkaho ari wowe ugiye kuyigisha. Oya, wiyoroshye, aba ari ikwifungurira, aba ariyo ikwiyereka, aba ari ikwihishurira. Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane. Ikintu cya 9, ukwiye gusobanukirwa ko Bibiliya yanditswe n'abantu batandukanye. Kubera iki kintu ari ingenzi? Bibiliya yanditswe n'ingeri zitandukanye z'abantu. Yanditswe n'abasirikare, yanditswe n'abarobyi, yanditswe n'abakoresha b'ikoro, yanditswe n'abami, yanditswe n'abasizi, yanditswe n'abantu benshi bagiye batandukanye. Dore ko ubushakashatsi bugaragaza ko Bibiliya yanditswe n'abanditsi barenga 40. Kubera iki kintu ari ingenzi cyane? Kuba abanditsi bo muri Bibiliya batandukanye ni ikikwereka ko n'uburyo ukwiye gusoma ibitabo byabo ukwiye kubanza kubyitondera. Cyane cyane ibitabo by'isezerano rya kera byanditswe n'abahanuzi, byanditswe n'abasizi, byanditswe n'abantu b'ingeri zitandukanye. Mu yandi magambo, ntabwo uburyo uzasoma Zaburi aribwo buryo uzasomamo Matayo. Ni ibintu bidahura. Bimwe hari uburyo byoroshyemo, ibindi byanditswe n'umusizi. Uzi ko ushobora kuganira n'umuntu w'umusizi ari no kukuganiriza mu Kinyarwanda, ariko ukagira ngo ibintu ari kuvuga si Ikinyarwanda, ku buryo udashobora no kubyumva. Kumva ari kukubwira ngo ibintu by'inkanda, ari kukubwira ngo ibintu by'ingazi, ari kukubwira ibintu nawe ubwo se iki ni Ikinyarwanda ari kuvuga. Bene nk'utwo tugambo tubiri nkubwiye, hari abantu bashobora guhita bavuga ati ariko harya ingazi ni iki, harya inkanda ni iki.
Ni muri ubwo buryo rero ukwiye kwitonda mu gihe uri gusoma igitabo cy'umwanditsi runaka, kuko abanditsi bose ntabwo bari bamwe. Abanditsi barenga 40 ntabwo ukwiye kumva ko bose bari mu cyiciro kimwe. Uburyo usoma Matayo, uburyo usoma Abaroma, ntabwo ari bwo buryo uri busome Zaburi, ntabwo ari bwo buryo uri busome igitabo cya Yobu, ntabwo ari bwo buryo uri busome ibitabo by'abahanuzi. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane ndetse cyo kwitondera. Ikintu cya 10, kugira umuntu ugufata akaboko mu kugira ngo wige Bibiliya. Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane. Mu gihe nibura uwo muntu utamufite, ashobora kuba pasiteri wawe, ashobora kuba umwigisha wawe, ashobora kuba umuntu uwo ari we wese ubonamo koko ubwo bushobozi. Ariko no mu gihe waba utamufite, mu gitabo Pawulo yandikiye Timoteyo, ndumva ari urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo, ibice 2 umurongo wa 15, Pawulo abwira Timoteyo ngo ugire umwete wo kwiga. Muri Bibiliya y'Ikinyarwanda bakoresha ngo wishyire Imana, ariko iyo usomye mu zindi Bible translation ubona ko bakoreshamo ijambo study. Ugire umwete wo kwiga, ugire umwete wo kwiga. Mu yandi magambo, niba udafite n'uwo muntu ugufasha, wowe ushobora kwibera uwo muntu, ukagira umwete wo kwiga kugira ngo ubashe gukwiriranya neza ijambo by'ukuri. Iki ni ingenzi cyane. Iki ni ingenzi cyane. Ibyo byari ibintu 10 ukwiye kwitaho mbere y'uko utangira gusoma Bibiliya. Niba wenda uwo muntu ntawe ufite, kubw'amahirwe ufite iyi YouTube channel, niba warakoze subscribe, nakubwira ngo tugiye gutangira gukora Bible study cyangwa se kwiga ijambo ry'Imana duhereye akantu ku kandi. Ikibazo cyose ufite cyandike muri comment, tuzakigarukeho mu yindi video. Tubonane mu yindi video.